Reka tugusuhuze twifurize ibihe byiza wowe udukurikira umunsi ku wundi ku rubuga rwa Rwanda Burundi Updates n'amakuru agezweho muri kano kanya turifuza kuyakugezaho, ariko niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo amakuru utegura umunsi ku wundi ujye ubona aho uri uwa mbere. Ntago bigoye, no kureba hasi gatoya video urimo kureba urabona akajambo subscribe gakandeho, utegerezo gatoya urabona akamenyetso kameze nk'inzogera nako ugakandeho kugira ngo udukurikire umunsi ku wundi. Muri 2023 ubwo Perezida Evariste Ndayishimiye yoherezaga ingabo z'u Burundi mu burasirazuba bwa Kongo, wani muri RDC, guverinoma ye yavuze ko iri mu gikorwa kigamije kuzimya umuriro cyangwa se kuzimya urugo rw'umubanyi rurimo gushya. Izi ngabo zifatanya na FARDC, ni ingabo za Kongo, ndetse n'indi mitwe irimo FDLR mu ntambara bahanganyemo n'umutwe wa AFC M23 kuri ubu ngubu ugenzura ibice birimo imijyi nk'uwa Goma ndetse na Bukavu. Icyakora uko iminsi igenda yicuma niko iyi ntambara igenda ifata indi ntera, dore ko isa niyasohotse ku butaka bwa RDC ikinjira mu Burundi. Rero bwemeye ko ikibuga cy'indege cya Bujumbura gikoreshwa n'ibirindiro byo kurasa mu duce M23 igenzura hakoreshejwe za drone z'intambara. Ibi ngibi rero abenshi babihereyeho bemeza ko Uburundi bushobora kuba buri kwikururira intambara ishobora kubugiraho ingaruka mbi, haba mu bukungu, umutekano no mu mibanire y'amahanga. Uburundi ubwo bwoherezaga ingabo muri RDC, amakuru yavugaga ko izo bwoherejeyo zabarirwaga muri battalion 19, nubwo zimwe muri zo bwamaze kuzicyura. Mbere na mbere kohereza ingabo zingana kuriya hanze y'igihugu ni ibintu bitigeze bibaho mu mateka ya vuba y'u Burundi, kuko battalion 19 ari igice kinini cyane cy'ingabo z'igihugu. Ibi bituma abantu bibaza niba koko igihugu gifite ubushobozi bwo gukomeza iyo ntambara igihe kirekire. Kuba igihugu cyohereza igice kinini cy'ingabo zacyo mu ntambara yo hanze yacyo bisobanuye kwishyira mu kaga ko gutakaza ubushobozi bwo kwirwanaho imbere mu gihugu. Ndayishimiye yakoze ibi yirengagije ko hari amakuru avuga ko hari imitwe yitwaje intwaro nka Red Tabara ikorera hafi y'umupaka w'u Burundi ishobora guca muri humye isaha n'isaha ikaba yabatera. Nyuma yo gucyura zimwe muri ziriya ngabo, amakuru avuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yahisemo kwifashisha ikibuga cy'indege cya Bujumbura nk'ibirindiro byo gufasha inshuti ye yakadasohoka Felix Antoine Tshisekedi kurasa muri M23 akoresheje drone ziganjemo izo mu bwoko bwa CH4 yaguze mu Bushinwa. Mbere na mbere guhindura ibikorwa remezo bigenewe abaturage, civilian infrastructure, nk'iki kibuga cy'indege gicumbikiye igicumbi cy'ibitero bya gisirikare, ni ukwiyemeza kwinjira mu ntambara buhoro buhoro, ndetse mu gihugu gifite ibikorwa remezo bidahagije nk'u Burundi. Ibyo nibyo bikomeye. Hejuru y'iki cyemezo Ndayishimiye gishyira Bujumbura mu byago byo kuba yagabwaho ibitero byo kwihimura, dore ko M23 yavuze ko, cyangwa se yakunze gutangaza ko izajya ijya gucecekesha ibitero aho bituruka. Ni Ndayishimiye kandi usa n'uwirengagije ko intambara itagigira ingaruka gusa kubo igabwaho cyangwa se kubagabwaho ibitero. Ndayishimiye ashobora kuzazira kunywana n'abajenosideri ba FDLR. Ni ikibazo none kibazwa. Ikindi mu bintu biteye inkeke cyane ni uko Uburundi bwemeye gukorana na FDLR, umutwe w'abajenosideri wagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, ndetse ukomeje gushinjwa ubwicanyi no gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside mu burasirazuba bwa Kongo. Kuba Ndayishimiye yarifatanyije n'uyu mutwe w'u Rwanda rugaragaza nk'umwanzi wa mbere rufite, bishyira igihugu cye mu gisebo mpuzamahanga
ibitera Burundi igihombo gikomeye ku isura ya politiki n'imyitwarire yabwo mu ruhando rw'amahanga. Kwifatanya na FDLR kandi ni ikimenyetso simusiga cy'uko Burundi bunyuzwe no ku mwanzi w'u Rwanda. Ibisobanuye ko ibihugu byombi bishobora kwisanga byinjiye mu ntambara. FDLR imaze imyaka myinshi itegura kujya mu ntambara n'u Rwanda kugira ngo ihirike ubutegetsi buriho. Yo ivuga ko igambiriye kurubohora, ndetse Ndayishimiye nawe ubwo yari Kinshasa muri Mutarama 2024 yavuze ko ashyigikiye uwo mugambi. Yongeyeho kandi yongera kugaragaza ko afite gahunda yo gutera u Rwanda mu kiganiro yahaye BBC muri Werurwe 2023, mutubarire muri Werurwe 2025. Kuba u Rwanda rwarafashe ingamba z'ubwirinzi mu rwego rwo gukumira ko FDLR yafatanya na FRDC gutera u Rwanda bisobanuye ko rushobora kuzifatira n'u Burundi. Burundi ni kimwe mu bihugu bikennye cyane ku isi, dore ko abaturage babwo batunzwe ahanini n'ubuhinzi ndetse n'inkunga z'amahanga. Kuba leta y'iki gihugu yarahisemo gushora umutungo wayo mu ntambara muri RDC, nubwo bivugwa ko Kinshasa ariyo yishyura byose mu bijyanye n'imodoka, lisansi, amasasu, ibikoresho bya gisirikare ndetse n'imishahara y'abasirikare, bishobora kuzateza igihugu ikibazo gikomeye cy'ubukungu. Ni mu gihe ifaranga ry'u Burundi ririmo gutakaza agaciro uko bwije n'uko bukeye. Ikindi, ibiciro bikaba bikomeje kuzamuka mu gihe inkunga z'amahanga nazo zishobora kugabanuka bitewe n'imiyoborere mibi. Hari kandi impungenge zo gupfusha abasirikare benshi muri Kongo batazi icyo barwanira, ibishobora kuzamura umujinya mu gihugu imbere, bikaba imbarutso yo kwikiza Ndayishimiye. Ubwo intambara yarimo ica ibintu muri Kivu y'Amajyaruguru, amakuru avuga ko Burundi bwapfushije abasirikare benshi. Nubwo Ndayishimiye ashobora kuba abona intambara ya Kongo nk'amahirwe yo kwerekana ubushobozi cyangwa se ububasha bwe mu karere, cyangwa gushimangira umubano na Perezida Tshisekedi, ingaruka za diplomasi z'igihe kirekire zishobora kuzamugeraho. Ibihugu byinshi nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Qatar ndetse n'imiryango mpuzamahanga nka Loni, umuryango wa Afurika Yunze Ubumwe EAC, bakomeje gusaba ko amakimbirane muri RDC yakemurwa mu nzira y'ibiganiro aho gukomeza mu ntambara. Gukomeza bishobora kwishora muri iriya ntambara bishobora gutuma Burundi bufatwa nk'igihugu kidashaka amahoro, bishobora gutuma kirebwa nabi n'inshuti zacyo ndetse n'abaterankunga. Ikindi, kuba Bujumbura yarahinduwe ibirindiro by'intambara, ndetse hakaba hari ibirego by'uko ibitero bihaturika bishobora kuba byibasira abaturage b'abasivile muri Kivu zombi, bishobora gutuma ubutegetsi bwa Ndayishimiye bushinjwa ibyaha by'intambara no kwibasira inyokomuntu. Muri rusange, ibyifuzo bya Ndayishimiye byo kuba umuyobozi ukomeye mu karere bishobora kuba bifite ishingiro, ariko ikiguzi cy'iyo ntambara gishobora kurenga ubushobozi bwe n'ubw'igihugu cye muri rusange. Rero ni umugabo witwa Patrick Kamanzi, we yakoze video aburira abantu ko hari igihuha cyakwirakwijwe ku isi hose cyabayobya cyangwa se cyayobya abantu ko Yezu Kristo agiye kugaruka, bakanavuga tariki ibingibi bizaberaho. Ariko abantu bafashe agace gato baragakata k'amashusho y'uwo muburo, ndetse kazenguruka henshi ku mbuga nkoranyambaga, bituma abantu bafatiye umugabo nk'umuyobe. Ni umugabo witwa rero Patrick Kamanzi, turaza kumukubwiraho mu buryo burambuye. Rero amashusho yakwirakwiye yumvikanamo uyu mugabo avuga ko isi izarangira tariki 23 Nzeri uyu mwaka, ariko ikitarabashije kumenyekana ni itangiriro ry'aya mashusho. Ni ukuvuga ngo reba nawe ugiye kuri YouTube usanzeho ikiganiro nk'iki ngiki, ibyo ari byo byose wumvise main topic cyangwa se bashaka kuvuga kuki muri kiriya kiganiro, ariko nuhise ufata agace gatoya
k'ikiganiro uragakase niko ugiye gusakaza ku mbuga nkoranyambaga. Ni ukuvuga ngo ntabwo abantu bose bitaye kuri iki kiganiro cyose uko cyavugaga, bitaye kuri kariya gace gatoya. Rero ejo bundi nagiye kuri social media nsanga kano kavideo kariho, nta nubwo nakitayeho cyane, ntaramenya amakuru neza uko byagenze. Uyu munsi rero nifuje kuyabashakira kugira ngo nibura abantu musobanukirwe muve mu rujijo, nicyo tubereyeho, niyo mpamvu rero twabizindukiye. Rero ni video yazengurutse ku mbuga nkoranyambaga TikTok, Instagram, X na Facebook, yavugishije benshi, abakuru n'abato, bavuga ko uwabitangaje akwiye gusaba imbabazi, akwiye kujya gusubira ku rubuga yakoreyeho iyi video agasaba imbabazi. Rero muri kano gace gatoya k'amashusho, akavideo gato kakwirakwiye ku mbuga nkoranyambaga, uyu mugabo yumvikana agira ati nuko amakuru aragiye mu buryo buteye ubwoba, iburengerazuba, iburasirazuba, ikusi n'ikasikazi, mu mpande enye z'isi, byahereye South Africa nk'uko twabibabwiye. Tunabereka uwabitangiye ariwe witwa Evangeliste Joshua, dushyiraho n'ibyo yavuze, ntabwo tubigarura, birarenze, bijya no mu bazungu, bijya no mu bandi bose, bimaze kwamamara. Kandi si we wenyine, hari benshi bemeza neza ko tariki 23 na 24 hazaba ikintu gikomeye ku isi, ubwo Yesu azaza gutwara itorero. Aka gace ka video bakase gakomeza kavuga ko hari abo yatumye cyangwa se bemeje ko bagomba kwinjira mu buzima bwo kwiyeza mbere y'uko iyo tariki ya nijoro, tariki 23 bagomba kwiyeza. Rero ngo Yesu akazaza gutwara itorero rye, abantu bose bamaze kwiyeza ku Mana. Rero bamaze kwiyeza, bagaragaza ibyaha byabo. Yanavuze ko hagomba kuba hari filime ya Yesu kugeza izamuka ry'itorero ribaye, ngo televiziyo bari barimo kureberaho igasigara yaka yonyine. Akongeraho ngo ni uko babyizera. Ni amagambo ari muri ako kavideo gatoya. Wenda niba utabisobanukiwe, turaza nyuma y'iyi story, turaza gushyiraho kavideo, uraza kugakurikira, uraza kukumva. Abantu rero bahise bakeka ko ari we wazanye icyo gihuha, ariko nk'uko mwabyumvise mu byo nsobanuye ruguru gatoya, biragaragara ko hari abapasiteri muri South Africa bazanye icyo gihuha. Hanyuma uyu mugabo nawe asa nkaho arimo kuburira abantu ko bagomba kwirinda ibi bihuha. So ushobora kwibaza se byaturutse he noneho? Ubundi uyu mugabo yitwa Patrick Kamanzi, akorera kuri murandasi ku rubuga rwa YouTube, akoresha izina ryitwa Douze Oviel. Yacishijeho ikiganiro gifite umutwe ugira uti ni iki kizaba koko kuri tariki ya 23 z'ukwa 9 2025 ku isi yose, mwitonde mutagwa mu moshya. Nuko umutwe w'iyo nkuru ye uvuga. Ni igihuha yari yabonye kibeshya abantu kibeshya abantu itariki, avuga ko Yesu ngo yari kuzaziraho kugarukiraho, cyakwiriye ku isi yose, cyaturutse mu babwirizabutumwa bo muri South Africa barimo witwa Evangeliste Joshua. Muri iyi nkuru yakoze yavugaga ko hari igihuha kiri kubeshya abantu ko Yesu agiye kuza gutwara be. Ati bene data, igihuha kiranyeruka, igisigaye nuko babivuga mu bitangazamakuru bikomeye, naho ubundi isi yose iri mu gihuha gikomeye ko tariki 23 ubwo tariki 23 z'ukwezi kwa 9 2025 kivuga ngo Yesu nibwo azaza. Akomeza yibaza ibibazo, anagira icyo bivugaho, agira ati ese azaza gutwara itorero? Ese azaza aje kwima ingoma ye?
bo rero baravuga ko azaza gutwara itorero ngo abantu amamiliyoni bazamuke basanganire Yesu mu kirere. Uyu mugabo yemeza ko isaha iyo ari yo yose Yesu Kristo yaza gutwara itorero rye, ariko kandi akanavuga ko atari muri ba bandi bavuze igihe n'amatariki. Ati n'abapasitori bakomeye naraberetse mu biganiro byabanje, bagiye bavuga ko Yesu azagaruka mu kwezi kwa 9 uyu mwaka cyangwa se utaha, ariko ibyo simbyemera na Bibiliya ubwayo ntabwo ibyemera. Yakomeje ararikira abantu kuva mu bihuha. Ati bavandimwe inshuti za Yesu, uva ku bihuha, va mu byo urimo kumva, tesha agaciro ibyo bintu, hagaciro ijambo ry'ukuri ariyo Bibiliya Yesu Kristo yadusigiye. Amashusho yakwirakwiye mu agaca ibintu ku mbuga nkoranyambaga, ni agace gato bakasemo kagaragaza asa nkaho yemeza igihuha, kandi we yarababuriraga ababwira ko yakomeje asobanura aho byavuye, anavuga ko ikizakurikiraho nibitaba ari ishyano, kuko umugambi wa Satani ari ukugusha abakristo bizera mu cyaha. Avuga ko abo batanze ari amatangazo yo kubeshya abantu ko Yesu Kristo agiye kuza, ari umugambi bari bafite wo kuyobya abantu.